Sano niga umeze waru. Ndahise ubundi umuntu si kwaka none yanjye master nese uratandukira. Shaba yunabuze muteye ikipipe mu kandi usanze nyine nari ndimo ndibajya mu maso turekanze twikiremo. Usana nawe ntumbwire ko nta mubindi wakateguye ngo tube tunyinyira. We nani nibi we by'umubindi icyaro banze nani restaurant. We nani nibi none se umuntu abari aha ngaha ari guteka wa mubindi. Kurasa umubindi ntabwo uboneke ngo tunyinyire mwana. Sha mubindi se sha ntawa kugusura. Ariko washize tubusanze ari abatipa bari baje kundeba batura gato batagiye ko. Cyangwa nuko naguteguye. Oya nzimana numva inyota inyishe. Sha hari agacyayi konyine ariko ndabizi nako ntibakanyinyira cyayi mwana cyayi ntabwo. Ako ntacyo karashyushye. Twakanyinyiraga mwana. Ewa nari nyine ewa kanarebe. Noneho wenyine numara tuhite tunagana nyine ugiye no kureba bimeze. Nari numva se sha. Numva. Zimana ugize se. Sanze mana abasaza bashyizemo mu bindi mukeya. Reka bariho tuba tugutumiraho nyine n'umusaza tube tumara. Ewa kanyota mani ibintu bayobozi urabona kari kanahiye ariko. Kari kanahiye byadanje cyane muzimana. Byadanje. Ako rwanda rufite n'inyota. Jana. Ako byo mama, inyota yari nyinshi. So bagaya mama. Niberagaho ariko nabuze icyo nkora mama. Ese ukora iki mama? Je, aho ngaho utindi twatu na hato utwasi dukwigo biyobo ewa. Ndangije sinandi nkaba nkora mama. Imvaza. Use ko nzi ko uri umuntu cyatanga bagikorera. Reka reka rwose. Use muri corona hari icyo umuntu atizwe mwasi. None nabuze. Iminsi yari igiye. Nagiye nikandagira. Sha. Nawe ngiye gusaba ikiyede nkabona umuntu bebe ushatswe igare nawe yikoreye igare. Mbabwira urumva nabyo bebe byo muri iki gihe urumva cya mbere ni ugukora. Ese leta iramutse isubiye ku ishuri wagenda uvuga ngo umusitari. Njyewe nasigaye ninyinyira ibibindi yanjye. Ugomba kuzana bene ako kantu. Urumva kayiga kimeze neza. Kameze fresh. Hari ibintu umusaza ariko nyine ariko kano musigaye muturanye bambwiye. Utwana twari twabura ntubizi se. Ariko njyewe gusa nzakuvugisha icyaha. Gusa nzagusura gute? Umva ndakaswe. Uzamusure nyine. Wallahi nanjye wenda ndaza kubyigaho ndaza kubyigaho mwereke nta. Wowe uzambye ikibipe. Uzambere imbwa ariko. Ntabwo nakubera umusaza. Imbwa ati njyewe niga ndaje. Ubu njyewe muremere none. Wumva si uzandeme ariko afite rifansi. Afite mavuta. Wumva si ibyo ngibyo nyine ni ibyatatu ibyo ngibyo. Wowe uzaza ufite swege? Urumva fresh? Wallahi sunyi sunzi nyine sunzi nyine fresh kabisa. Cyonyine kiba kiba. Aho wowe cafuza na tondo uzabona. Tondo shamaza mu saa 8 ariko umusaza. Saa 8. Saa 8 ndanagiye kuragira inkoko. Oya ihene. Ihene zo mu rugo. Sha ako ntacyo. Wowe uzaze nzaba niteguye. Wewe nzaza. Nzazana no mu bindi. Ahubwo aho ngaho nzagotwa. Wewe nzaza mu bindi utazava aho tugiye mu kirere. Sha wenda ngiye ndumva uri n'umuntu w'umusitari. Wowe ntari umusaza ariko ejo bundi bari kwikatira katira ibyo kubona mbona nguye kuba baby bari kumwe mu bindi munyarwanda kagere biba mu mibindi abasaza bigiraga. Few inches later. No, ariko ikintu A few moments later. Pasiteri wamusaga Chelsea atishwi. None usigaye ujya kumuzura. Mugabo uramusaza. Ariko buriya ugiye kureba rero abantu ugiye kureba nageze abantu n'abasitari. Ubikiye bavuga ko Chelsea izaba izari izibira. None ubu nasigaye azwi ko umubyibuka ko Pasiteri yari umupasiteri. Chelsea asigaye acaho gute kandi umusaba ati. Byatsi wowe urakora mu bindi watsimbye mbe nyinyira. Papa mu bindi. Byadanje. Yesu we, noneho njyewe aba ari kwijigiza. Bikagenda. Utwatu natwo akuraho amira yohanizwa amana yigeze tuba dufite nk'umubindi ungana gutya. Mu gihe turi guhura ku wundi mubindi tugasanga undi yawutoye. Uranivi bene abo bavi muri iyi minsi basigaye barabaye benshi. Ariko akari ikintu nshaka kubona. Ariko ntarebe wowe, ntarebe. Ahubwo reka tuve muri ibyo mani, dupange ibintu tujye dukora muri iyi minsi, wenda tuzasubire ku ishuri dufite icyo twigejeje. Twinanyigira. Gake gake. Twibagire. Fresh kabisa tu. Ayo materi yinjira. Umwarimu aza aguha test kose, we n'ubizi ko covid yabineye. None wa mwarimu wanyinyira. Fresh. 15, 32, 15 basigaramo. Uzibuke. Sano ngo mani ngo yandi wimuka direka yishimye gashaka kwinyarira mani. Ndobo reka reka. Ndobo sina ina yari dawo ndobo. Oh no. Murebereyo. Katiro bya koze tira. Ngiyo siye. Ubwo nyine ko mubwiye ko ikigiye noneho nze kureba ibyo mwivuganira tu. Ntari. Wanza ni indobo cyangwa ni umubindi? Cyana koza no mubindi. Ahubwo rero si petit frère yagiye yabonye abantu ahita asarama. Biriya bintu bibi bikaraho cyane. Uyu mukanya ndakumva amubisikira ikijambo kuko akunda gusara nyine uriya tu. Akunda kwisarira nta bintu birenze. Yarankanze ari ubwo. Nzi ngiyi ni indobo kandi nayakinze ko ari umubindi kabisa. Urumva ntabwo ari umusaza. Ubundi iyi ngiyi yaba indobo. Ntabwo ari indobo kandi ari umubindi. Ubwo ibyo bintu byawe. Kareka ntabwo. Ntari bito. Umuntu azakubwira byiza byawe. Wowe ugize kubuza indobo y'umukade niyo misubura nini. Ureba niyo nyari no kuvuga amana yo amushuka se uri umwana kuri wapi ubundi wewe wanyaye yaba yasaze agatabuka uriya nakubwiye ngo ajya atabuka mwana ajya atabuka. Yes. Reka reka njye nayo nzi. Reka nzi ariko nzi. Reka nzi. Reka nzi. Wambaye indobo cyangwa wambaye umubindi? Nakwaye umubindi.